abanyamakuru bakomeye n'ibitangazamakuru nka Yago TV Show, Chita Magic, Simbi, Ayishuti 250, Kigali 250, X Large. Cano yabaye cano gusa yabaye tano. Wavuye Kayonza nawe uje gufata cano se? Umva, reka nkubwire, aya ntago naje gufata cano. Ikintu cyambe gusa ikintu cyambere ni cano. Rwose gukurumva nka cano se ni ne cano kari kari ya hano hafi hari umuntu uzu byari byo. Ashot 250 TV show. Nongeye kubasuza mwebwe mukurikiye Ashot 250 TV show. Nibyagaciro kuba wahisemo iyi cano. Abari muri America, muri Canada, Zimbabwe ndetse nabonye nabandi bantu benshi bagiye batandukanye muri Afrika bagenda badukurikira. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ibintu bigende neza. Nkuko byari bisanzwe twinjiye muri show biz. Tujya gutangira atwibwira umutumirwa wacu tumuzi ku mazina ya Ismael Mwanafunzi. Ariko agiye kutubwira uwariwe. Ndi mudatinya utingana n'abashaga gibitera kwa daterwa mu Rwanda shaka bintweze gwa n'ubusugire bwo gishazo nka bintwari baririmba. Hanyuma nkakomoka mu Buganza burera abana hariya ikayonza ahitwe Kabarondo. Muraha ariko. Mano ratwikariko. Bo sasa abantu benshi batangiye kumenya muri sama nibwo natangiye gutrendinga so bari bazi ko byasohokanaga n'indirimbo nshyashya abanzi bakoraga muri sama y'umwaka ushize wa 2020. So right now akakanya ubu ngubu ndi hano kuri izi mikoro ariko icyatumye bamenya ni impano yo kwigana abantu. So ndi hano live mu kiganiro sasa uyu munsi munyemerere ngane kuba kubantu bagiye bataramira abanyarwanda. Hano rero muri live hano kuri Kiss FM dufite abahanzi benshi turi kumwe na diplomate. Diplomate mwaka ushize washize hanze indirimbo nshyashya kandi wavugaga ko ngo yakugoyera. Yeah, kuba yanjye netwe gibirara kuri bari y'abakuru bubaha ntibyari gupfa koroha iyo ntabaha. But it surprised me yemwe ba nje nibaza n'impamvu mutanyita mwarimu ntasoni. You can judge me mister haha. You guys past to look after that nisha kuma nkibongoza fata time ndatohoza sanje mushuka nabo kenza mbakubita ingoma za makompla chaka kubaca kimeze go compose mbasigire kimeze gufana. Wow, sasa murumva ko turi kumwe na diplomate. Sasa diplomate uyu mwaka wazanye indirimbo nshasha yitwa Karibu Sana. Wabi iki gitekerezo wagikwehera cyangwa n'ukuri kumwe na Deben? Deben tubwire. Yeah, so I mean like you're too high, I'm rich Chicago to matura hasoringa abanyarwanda hari ya muri Leta Zunze America twa tumotura asumutura kora ibintu byinshi umwaka ushize bari babizi bari banzi kuri Habibi. So right now nazanye Karibu Sana diplomat ni ibintu by'agaciro cyane. I'm sorry to sorry kubanyarwanda kandi kuba bari barambuze gusa nagarutse. Wow, murumva rero ko turi kumwe na The Band ndetse na diplomate. Reka sasa niki wifuza kubaza we diplomate? Kise FM halo. Uramubaza iki? So that is Austin Mbiganiro. Rero nkuko babibabwiye ni tanga Ismael ke aid Mwanafunzi copy voice imitator here in Rwanda wamenyekanye cyane kubera umugabo witwa Ismael Mwanafunzi n'abandi bantu benshi batandukanye ariko uwo niwe wabashije kumenyekana cyane. Gusa abadukurikiye mwese muraho ndabasuhuje cyane. Reka rero dukomeze none se musa. Izimano wazikuye hehe zose bro? Numvishamo Austin, numvishamo His Excellence. Uziko nje nari nzuko usubiramo umuntu umwe gusa? No, ntabwo ari umuntu umwe gusa kubera ko ari umugabo ujya uvuga amakuru.
Rero amakuru yacu araza kwibanda ku ngingo zinyenzi zikurikira bwo abahangana n'inyeshyamba zo mu gace ko mu ntara ya Gaza bavuga yuko ngabaturage bo muri Sudani barembejwe ndetse cyane bikabije nabitwaje bitwaro bya kirimbuzi bagenzi bacu barimo Kamira Tanazi ndetse na ufite n'abe Maurice badutegura inkuru irambuye igihe byo mvendere rya mutose so abo ngabo na abanyamakuru No mu gisata cya muzika haruni umuntu ushobora kwigana mu gisata cya muzika indubwo sha Nekeza kandi bose afite amajwi agoranye harimo abasarara. Ariko nabo bazaba baza. Ni ukuvuga wibanze mu gisate cy'abanyamakuru. Nibanze ku bantu abanyamakuru. Buriya nyine hari umuntu baranyinspire bya hatari. Ba diplomate namukurikiranye kuva kera n'ahantu nize guhera primary up to secondary ahantu hose nize bagiye banzwe impano yo kwigana diplomate kuko nakundaga indirimbo ze so nkaba umufana rero w'abahanzi bakomeye cyane ariko ugasanga the ben indirimbo ze ndazikurikirana cyane so birangira rero ngiye ngerageza kwigana uburyo bavuga uburyo bakora his excellence we ni buri munsi ubwo mwanafunzi rero nawe yaje kuzamo noneho biza kuza bihura n'ijwi neza barabiba bavuga bati niwe hari baregisi bogeza mipira so nabantu benshi mwana ufite imana kabisa imana yawe ni nziza cyane nge byanyumije ubu ngubu naherekane nse kano ndacyari guseka none se imana yatangiye ryari dusubira inyuma gatoya mu buzima busanzwe byaje kuza gute kugira ngo wumvemo ko imana ufite kwimitetinga abantu byatangiye bumva bimeze bite kwimitating abantu byatangiye ubundi mpera ku babyeyi mu rugo ko papa avuga ewana abana mu rugo barabizi iyo nabagezeho nta kindi kintu kibasetsa niyo ndimo kubiganira umusaza mu kuvuga wara mu minsi ukuntu abahamagara no kuntu ababwira byose ndetse nabamwe muri bo aba nzi kubigana so biza kuva aho ngaho bigera kuri rwo muri class aba teacher yavamo neza ukwe ubyo yakoraga byose kamwigana bakumva niwe birangira rero fashe his excellence nawe birabustinga aho nize bari babizi cyane iyo twabaga twagiye muri show gye ubundi ndumuye musi twabaga twagiye muri show nta nubwo ngo stage yange niyo yabaga ari yanyuma kugira ngo abantu badataha cyangwa barambirwe bakaba babizi ngo iryo jwi baraza kuryumva ku munota wanyu kuvuga baraza kumva Ismael Mwanafunzi aba gari buze kumva his excellence ubwo nta wataga cyo musaza ratwika ewan ubwo rero His Excellency haza kubonekamo ko hari abantu bagendaga bagendera kuri bari abantu bigana amajwi ye hanyuma bakabyitwaza bagaharabika igihugu bakavuga ko bamwengira ngo bagiye mubabona bamwe bagiye bavuga ngo nta hari ngo ni bari abantu bamwigana bakoresha mpita mvuga nti iyo bibegize gutya rero reka noneho njye yongere guti nceceke iyo abana nicecetse rero nabo bantu bagaceceka byabasaba cyane kuko dusa tumenya ko His Excellency arahari kugira ngo dusubize ba bantu babakeneye kopoza ubwo rero ibyo ngo His Excellency mbangize gute respect kuri we mbanyishyize aho ngaho ndavuga nti ntampamuzo kumwigana tuvuye gato kuri His Excellency hari uwundi politiki wigeze kwigana tuvuye gato nka ba Moriki n'abandi abantu Edward ntago njya mukurikirana cyane gusa Edward twajyaga duhurira mu bukwe ndamusuhuje cyane cyangwa duhurira mu bukwe n'abaye mutahira cyangwa aye musi ukora n'ubutahira bukora ntavuga amazina y'inka ubwo rero urumva twahuraga nyine nawe ndatekereza ko ngiye kumufataho umukoro ku buryo nta cyumweru yantwara Edward waroroshye Edward aroroshye ni kimwe n'abariya bakora kuri RBA ba Kirofasi barore nabo baroroshye mbese abantu bagiye bafite se wiga kuri Edward nagato bitu dusangiza gato bitu akana gato oya edwa namwiza ko akenshi twahuriraga mu bukwe arimo gusabwa cyangwa asaba gasanga rero ntabwo byaba ari ntuza cyane ntabwo byaba biri professionnel cyane ka twigire iwacu udusubiye kuri RBA twagiye kuri RBA aha aha tujye kuri Kirofas
utangiye tubwira ko ujya kwandika kino gitabo wari ufite intego yo kugira ngo ugire ikintu ubwira abanyarwanda n'icyo bagezaho ese ucyandika ntabwo wabonaga ko hari gihe hazavamo imbogamizi ubwo rero umutumirwa naka musubiza ati nta mbogamizi ntake numwe mu bantu babaza ibibazo bikakaye kandi numwe mu bantu dufite nibura bashobora kwicara iruhande rwa his excellence bakamubaza ibibazo urugwa ngo rero respect kuri kirofase nubwo ari umusaza ariko afite ikintu asazi ukuri ntasazi ubusa bom dukomeze ngira ngo rero murabizi ko subwa mbere tugiye guhanganisha ano makipe makipe yakinnye kenshi uyu munsi rero ndabona ikipe ya FC Barcelona iri bumanuke nabi kubera ko hari abakinnyi benshi dafite barimo abitwa ba Daniel Alves ntago bahari kuri kabiri hariya hari abandi bakinnyi basimbuje umusifuzi Mike Dean we ndabona bakaba basohotse mu rwambariro rero ari kuri amusora arimo aridunda reka turebe umusifuzi Mike Dean ahuha mu ifirimbo umupira itutangira yitwa Sergio Ramos atanga pase kwa Cristiano Ronaldo umupira ahita umwambura yitwa yitwa Lionel Messi aracenga umwe atanga pase bahita nayo umwambura aragiye yitwa Marcelo asubiza umupira haruguru bahita bawurenza umusifuzi ati no kurengurwa n'ikipe ya Real Madrid reka rero nkwibutse kuri amutse ukeneye ibiryo byiza biryoshye wagana hariya kuri Zebra Hotel haya reka tureberera aragiye uriya musore ni niki sano nadazamuka ari kumuzama ahita kubita parade arawuryamira haya uwo ni muramira Regis muri match yes iwacu rero ubwo aho ngaho nanyuze impande n'impande reka tujye iwacu ku ngingo nyamukuru tubashimira ko mudukurikira muri benshi mu buzima bwacu bwa buri munsi iterambere ryacu ryubakira ku mijyi iyo bavuze umujyi wumva iterambere yego nibyo wabyumvise neza kubera ko abantu batuye Kigali bose bahatuye ku bw'iterambere iri terambere ridahari bose baba barahandi hantu ariko nabwo bashakisha imijyi imijyi mu cyerekezo cy'iterambere nka Nyagatare Bugesera Musanze n'ahandi iyi mijyi nayo iturwamo n'abantu bashaka iterambere abahanga bavuga yuko iterambere ryubakira ku mijyi ariko iyi mijyi kubera icyari iterambere ryubakira ntabwo ryubakira ku mijyi gusa kubera ko ababivuga ntabwo bibuka yuko imijyi yubatse ku butaka ubutaka niyo soko yo kubaho kuri muntu indege zihaguruka ku butaka imodoka zigenda ku butaka natwe abantu tugenda ku butaka si ibyo gusa ibyo turya birimo ibinyabutabire dukura mu butaka kubera yuko natwe dukenera ibyo kurya kugira ngo tumere neza kandi ibyo kurya byose tubikura mu butaka niho tubihinga ubutaka nibwo bufite amazi ubutaka nibwo soko yo kubaho kwacu uretse kandi n'umutabazi ukomeye dutabara mu bihe by'ishingura soyi ubutaka niryo bere basogokuruza bonse barari turagana n'uyu munsi kuva mu myaka yatambutse kugeza na n'uyu munsi no mu gihe kizaza udafite ubutaka ntabwo azabatuye udafite ubutaka ntazitwa umwene gihugu azitwa impunzi mpaka bivuze ngo ubutaka ni isoko ryo kwitwa bene gihugu kubera ko witwa umunyarwanda kuko uri ku butaka bw'u Rwanda uri Kongo ni umukongomani kuko yakari ku butaka bwa Kongo ubutaka ni umusobanuzi wacu bwaba ari bwo mubyeyi ukomeye nyuma y'ababyeyi batwibarutse ninde washyizeho ubutaka ninde wahanze isi akayishyira mu kirere uwabikoze yabikoze ate yabigenje ate Dr. Murray Ifaula ni umushakashatsi washakashatse byinshi bikomeye yibanda ku butaka ndetse n'ibinyabutabire yavuze yuko ibyo dusanga mu butaka birimo za minerali na za potasiyumu na za kalisiyumu dusanga mu bimera byinshi bibikura mu butaka natwe tukabikura mu nyamaswa zariye bimwe muri ibyo biri zariye bimwe muri ibyo bimera ubundi warya inyama ukaburiye kalisiyumu yakuye mu kimera kubera yuko iyo calcium yariwe n'inka nawe ukabura yinjije bivuze ngo ubutaka n'umufatanye uko rwacu ukomeye mu bihekane rya n'ibihekanenwa ngi nitwe ISMAEL Mwanafunzi ndabashimiye urugendo rwawe rwatangiriye kuri Chita Magic bo rwatangiriye kuri IPA Rwanda
rutangijwe n'umunyamakuru witwa Emma ariwe Patrick ukina mu runana kubera ko yari umunyamakuru wa IPL Rwanda yari yaje gukoresha ikiganiro uwo mukinnyi kwakinanaga bitaga Emma Boy nanjye fatiraho gutyo hanyuma turi mu kiganiro hahita haza abanyamakuru baje kumureba kubera ko icyo gihe yari ari mu bihe byo kuvuga ngo yatandukanye na Sani ngo Sani n'umukunzi we baje kumureba nanjye babanjaniyemo gutyo ikiganiro yawe bicu abaragipostinze cita barakibonye njya kwacita kwacita rero niho hantu hari abantu benshi gereranyije naho hose hanyuma barakurikirana barareba n'abandi bagenda bahamagara gutyo kuburyo sahizi iki kiganiro ndimo gukora gishobora kuba ari nk'icya 56 cyangwa na 7 mwana ibintu byawe byarirukanse byahatari sinzi nimba ari ikintu washyizemo amafaranga oya nta mafaranga nashyizemo nashyize imbere umurava kudacika intege n'urukundo kuko udakunza ibintu urimo gukora ntacyo wageraho nose ubona abandi bantu bafite impano kubera iki ibintu byabo bitenda kugira ngo impano zabo zimenyekane vuba biterwa n'iki bo hari ibintu bitatu bishobora gutuma impano yawe itamenyekana icya mbere kumva yuko ubizi kumva yuko wowe ibintu ukora urabizi ni igihe uzaririmbuka ukumva ko uzi kuririmba ntabyo uzi kuko hari abandi bantu bakurenze bakurusha kuririmba ahubwo igihe wumva kugerageza ntabwo uzacika intege kuko uzahora ufite gahunda yo kugerageza wumva rero kabizi ajya gucuranga kuri Chita Magic yacuranga yaririmba akumva yuko ari ibyo bihagije akumva yuko nta handi yajya ndetse nabandi bamuhamagara kumva ko agomba kubaca amafaranga kubera ko kwacita wenda akore ikiganiro kikaribwa n'ibihumbi binga hakumva yuko cita yinjije amafaranga hanyuma we yahombye kandi nyamara cita icyo yamukoreye yaramwamamaje yaramumenyekanishije hanyuma rero yarangiza akumva yuko amaze kugira fame ku buryo agomba guca amafaranga rero ayo mafaranga nuyaca cyo kiganiro nibyo uzagikora ariko ntabwo bizaramba kuko ntago uzaca amafaranga abantu bose kandi hari nabo uzabibwira kubwira bati ntago ibyo bintu twebwe nta rwego turi rwo gutanga amafaranga ku mutumirwa kuko abatumirwa barahari benshi so rero niba umuntu ari gutekereza ati nzi ibintu cyakabera kumva yuko bigomba agomba kugaminga mbere yuko akora aho ngaho ntabwo ashobora gutera imbere icyakatatu niba afite impano ariko akaba yumva ko iyo mpano ye adakeneye abandi bantu kugira ngo izamuke aho ngazaguma hasi ndakubwira ngo igihe uri umuntu ufite impano ukaba wumva ko impano yagomba kunyura kuri Chita Magic cyangwa ku Isimbi cyangwa kuri Big Town utabanje kunyura hasi ibintu urimo kubaka ntabwo bizaramba kuko ntabwo nuramo kugiye aho ngaho ugahita ujya aho ngaho ku Isimbi cyangwa kwa Chita uzumva ko ari aho ngaho hahagije uzumva ko undi muntu uri hasi utajya ngo ukore ariko remember that ko wa muntu ubonye afite subscribers 200,000 yahereye ku 100,000 so niyo mpamvu rero aho umuntu ava akagera yubaka ibintu byashaka iterambere nawe rero niba ushaka iterambere step by step ubusahizi ndatekereza ko abo tutaraganira ni bake cyane abakomeye bashoboka nabagezeho amaradio nayagezeho so rero hari igihe nkurikije frame mfite birashoboka ko umuntu ashobora kumpamagara nkamubwira nti ntabwo mboneka yes showbiz ukuntu yubatse umuntu aramuhamagara akamubwira uti ngo ikiganiro kubera ko yumva ko wenda uri hasi cyangwa se yakumva ko mbese atabishaka akakubwira ngo ndi Musanze kandi turi mu bihe byaguma mu rugo akakubwira ngo ndi Musanze nagiyeyo ntabwo ndaza wa yamara kukubwira gutyo ukamubona kuri RBA yagiye gutanga ikiganiro cyangwa se akakubwira ati kugira ngo ukoreshe ndaba mfite ugomba kufite aba viewers 500,000 ibyo rero utekereza gutyo rwose nawe ubwe abarimo kwisenyera kuko ntawuzi ejo tuzi ibyo uyu munsi byakakanya bakakanya ndabizi ko nicaye hano kuri izi mikoro n'umunyamakuru wowe ariko ntabwo nzo tuzaba turi kumwe ejo nta nubwo uzi nawe uwo muzamuri kumwe ejo so rero tugomba guha agaciro mbere kugira ngo ugire agaciro nuko nawe ugaha abandi hanyuma nugaha abandi nawe uzabona bakaguha kuko ntabwo wowe kukiha wabishobora ariko nujya kukwiha wenyine ntugaha abandi uri muri zero
So rero niyo mpamvu step by step ibuye kurindi inzi kuzura. Ntabwo tuza ntabwo turi ku rwego rwo kuzana igikuta ngo tugishyire hariya dufunga inzu. Oya. Ahubwo turi ku rwego rwo gutangira hasi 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 hasi. Abanyarwanda ari kibazo dufite umuntu yikanga akantu gato akumva ko ari ahantu amaze kugera. Oya. Iyo rero wikanga akantu gato ukumva ko ari aho amaze kugera. Ahubwo ahugeze niho hafi kurushaho wifuzaga kugera. Bivuze ngo kora ushyiremo ingufu mbese wumve ko hari abantu bari hano kwicira Aisha 250 badakurikira wende simbi ubwo abantu barambonye jo ni duhura bazamenye soro numve kuzubakira kuri abantu bahantu runaka gusa cyangwa kumva ko mbere na mbere mbese ni nkuko wakumva ngo ndi umunyarwanda nzavugana n'abanyarwanda gusa sinzavugana n'abandi banyamahanga mbere na mbere first of all twese turi abantu aho umuntu ava akagera rero bagomba kugira ikintu bita uwo muntu muri uwo muntu rero uramutse udafite kubana n'abantu ukaba udafite gutanga amahoro ukaba udafite gutanga agaciro kuri buri kintu zero nta muntu ujya kubaka ikintu cye agamije gusenya cyangwa gusubira inyuma acyo akagamije iterambere rero niyo agamije iterambere uramutse ugiye muri rya terambere arimo gushaka ugashyiraho itafari ryawe byaba byiza kuruta uko wavuga ngo nta itafari nshyiraho kandi agatera imbere n'icyo gihe uricuza rero kwicuza kubirwanya no kubaka. Okay. Dusubiye gato ku mpano yawe yo kumititinga mu gihe gito ya numvisha maze no kuvuga ngo umwaka ntago urashira neza. Bo umwaka ariko warashize. Uko nabyinjiyemo mu kwa gatanu. Kwa 2020. Turi mu kwa karindwi. No kuvuga ngo haceho umwaka n'amezi abiri. Mu gihe mu rugendo rw'umwaka ndabizi ko agiye uhura n'ibibazo byinshi bizazane bamwe bakonaniza abandi baguha courage ntago waba warigeze uhura n'umuntu ushaka kumanaging impano yawe nkuko tubibona abantu bafite impano nziza kandi ikintu ubona ko kizatera imbere mu minsi iri imbere hari abantu bahita birukanyira kugira ngo batangire kugiteza imbere vuba kugira ngo bijye mu buryo bwo kunguka amafaranga kwa ya twarahuye benshi aka kumbera manager ariko nkamureba ushaka kumbera manager aramutsabaye ari cita namwemerera no kuvuga ngo role model wawe ni cita kuko waherekare mu bintu byose avuze impamvu ari we nibanzeho nuko ari we muntu wagize gute wamenyekanishije cyane imbere y'abandi yamfashe ankuye ahandi ariko we bifatiye indi ntera. So rero urumva uwo muntu aramutse akubwira ati nk'umanaging kubera ko wabuze aho yagukuye mwakorana ariko umuntu unsanze mvuye hano kuri shoot 250 urumva kubera ko yahambonye akamwe ngo ino nk'umanaging no ntabwo abyemeye reka ahubwo aramutse amfasha akambwira ati ngo nkujyane kuri I shoot 250 naza tukajyana none akambwira ati nk'umanaging nkemera no ntibiko nti dukomeje kuri byo bijyanye n'ubu manager ntibyaba bihuye na bya bindi bya Emirene na Aimable kwa wundi bira zirasaga zimaze iminsi ziho zivugaho Jamaica Karangwa na Aimable na Emirene na Vestina Dorcas biriya nibyo bintu nkunda guhora mvuga abantu bajye bereka kuba ba buriya kera iyo umuntu yitwaga Domian bakunda kuvuga ngo ni rwivanga Domian rero impamvu bamwitaga rwivanga iyo babaga bari mu nama yahengeraga imyanzuro y'inama itangiye akavuga ngo ibyo bintu ntago mbyemera inama irangiye yatangiye aricaye umuyobozi akavuga inama ikarangira barimo gufata imyanzuro Domian ati hoya ibingiri mu biveho ntabwo mbyemera bavuga ati uri rwivanga so rero buri gihe iyo wubatse ikintu kikagera inzu ntabwo ushobora kuzuza inzu cyangwa ngo uba ujye gushinga urugo nta muntu ukubwiye ngo uriya mugore mugiye kubana ntabwo uzamushobora uriya musore mugiye kubana uriya uzamushoboza iki n'abakobwa birirwana cyangwa n'abasore birirwana ariko uwo nguwo ubivuga ntabwo yakubakira nta nubwo yakubera umugore nta nubwo yakubera ushobora no gusanga ari n'umuntu uri aho ngaho udafite n'ikintu amaze ni ukuvuga ko Aimable rero rwivanga cyangwa Amen woye ntabwo mvuze ngo Aimable rero rwivanga ahubwo mvuze ngo ziriya mvururu ni kidobya ni nzitizi ku iterambere rya bariya abantu hari abantu bahise batakariza icyizere urumva
hari abantu bose babona yuko harimo ibintu by'ubwiyemeze kuko niba umuntu ashobora gushinga ikintu akavuga ati aba bana mbakuye handa bazanye mbagejeje aha ejo ukabona saga twatandukanye ibaro amabaro arimo araza abantu bimo araza bamuhaye amafaranga naye arayarya mbere na mbere w'umunyamakuru arasebye muramusebeje ari abo bana hari bitutsi bakiriye ari nyina cano yabaye cano urumba ari Mike Karangwa amashusho twarayabonye uko abantu bamuvuze ari Emabre uko bamuvuze twarabibonye bivuze ngo rero abanyarwanda baracyajijiriwe biriya ntago byakaba biza social media kubera ko emwire najya guhura n'abari yabana ntabwo twebwe twari tubizi nkuvuga ngo rero icyo ukoza aho gikoreye kiranga kikagaruka imbere manager rero niba yimwire nafasha abana akabazana aha bakuye akaba managing urabona uzafata wakwe kwa yimwire namaze gukora indirimbo zingahe ukabatwara niba rero uvuga kugiye kubatwara biragusaba yuko ugenda ukavugana na yimwire nakakubira depense yatakaje ukazimwishyura ndetse ukamwungukira kuko buri yes ukabinyuza mu nzira nziza n'abanyarwanda tuzo twavuga tuti abana bavuye kwa Emirene bagiye aha bagiye mu maboko mazima aha ariko ataru ibintu byo gusebanga urabona ngo Emirene ngo yabari amafaranga uravuga ko yabari amafaranga indirimbo nibyo yaba ifite views miliyoni 5 indirimbo ifite minota 3 ako reka tuvuge wenda ko yaba inafite na miliyoni 5 ubundi bitwaye iki kuba yarabatangije from zero bakaba bageze aho nkaho twavuga ngo ni hero ufasha abantu from zero to hero urumva from nothing to something umuntu araje asanze bari kuri something ati dusubire zero ntabwo bishoboka so rero sorry to Mike Karangwa sorry to Emabre sorry to M Irene mama Dorcas rwose wihangane cano yabaye cano gusa icyo bagomba gukora bicare basasa inzobe nabonye fata ku mavuta arimo kuvuga ngo Mike Karangwa turakurambiye muri ibi Mike Karangwa turakurambiye muri ibi turakukamaganye muri ibi ibyo nabyo ntaga ari ibintu bikwiriye kuko ntabwo dushyikira abanyarwanda bajya bagira ubwenge imvugo nyandagazi yandagazi uyivuze kuza ruka ajya kwibasira umuntu naye ageze abantu nkabangaye bakwibasira ntabwo rwose babura ibintu bakuvugaho bibi rero cyiza mbere yuko ujya ntukaje ujaje igitombere kugisoma banze njire mu gisome nurangize ubone kukivugaho ureke kukivugaho utaragisoma kuko umugabo mwaseka imbohe bivuze ngo uyu munsi aba ni njye ejo ari wowe rero cyiza aho kugira ngo uvuge wakora kora ndebe rutavuga numva rero kuza kuvuga ngo wakoze ibi nibi turakwihanganira wakoze ibi nibi turakwihanganira we wakoze iki uvuga fata ku mavuta yavuze nabi kuri Mike Karangwa Mike Karangwa cyane yavuze ngo Mike Karangwa ngo muri Sax Award yarabyishe ngo yashinze cyane niba ngo irafropinga ngo yagize ibiki mbese nyine agaragaza intege zose nkeya ngo yagiye agaragaza mu bintu no gusenya ibintu by'abandi urumva ariko mukuri ukuri ahantu Israel mbonye no bavuze ngo icyakundira imana nuko yashyize ibanga ryacu nayo kure y'amaso y'abandi bantu nuvuga ngo ibanga ryawe nayo riri kure yanjye ntabwo naribona nuvuga ngo rero iri yasaga hagati y'abari abantu uko byagenze kuriyo nta muntu numwe uzi ngo byagenze gutya iyo saga nyagasani nuza ahantu ziritse rero kwicara ukareba nyine ukayitureba ukavuga uti ubwo Mike Karangwa nyiza muri bakaba bamuvuze nabi cyangwa akabaguye muri iki kintu reka nze mpite nurira hano musebereza aho ngaho urimo kuririra hari igihe ushobora kurimo iyo ntambwe wuriye etaje wuriye ushobora kubuze kurimo kuzamuka ugura muri amanuka rero icyo nshaka ku butumwa nshaka gutanga ku Banyarwanda bajye bahagara bajye bategereza niba umva ngo habaye ikintu kaje uhubuka ngo uje kwirukankamo ahubwo uje uhagarara uvuge uti reka ndebe uko biza kugenda kuko nta wari uzi ko bari abana basubirana ariko kundi muntu nge nari mbizi ko basubirana kubera ko iyo bavuze ngo uwaguhaye inka ni uyikwaka
imu irene wenyine n'ushobora kuvuga ngo turatandukanye ariko barabana ntago bavuga ngo turatandukanye nako baza aho yabakuye bazinu wariwe so rero Mike Karangwa nawe kuba yaravuzwe ibintu nk'ibyo ngibyo ngo by'amasaxis award fata ku mavuta sinzi niba yarobe saxis award sinzi niba no mu gushinga cano yarabigize mu ruhare nawe simushinjije simugaye simunenze ahubwo mukozeho ubugororangingo na ufite cano nanyi mfite cano ni cyambere ni cano ufite cano mfite cano eh I nanyi mfite cano ukuvuga ngo avuye kayonza nawe uje gufata cano se umva reka nkubwire aya ntago naje gufata cano ikintu cyambe gusa ikintu cyambere ni cano kwera ko ngo abanyarwanda nibwo barimo kubyumva tubashimira ko mudukurikira muri benshi umuzima bwacu bwa buri munsi dushishikarizwa kuba abacuruzi beza cyangwa abashora mari beza dushishikarizwa gukora cyane kugira ngo twinjize cyane dusabwa gushyiramo imbaraga n'umuhate kugira ngo tugere kuri byinshi dusabwa kongera urugendo no gushyiramo ingufu nyinshi kugira ngo aho tugeze tuhashimangire dusabwa gushimangira ibyo dukora cyane kugira ngo tugire abo tubabo dutandukane n'abo twaribo kugira ngo tubabo turi uwo munsi nibyo tuba tumaze gukora ibyo twakoze bigenda bite kugira ngo umuntu akore igikorwa gitandukanye n'icy'abandi abacuruzi bacuruza ibintu byose niba ari umucuruzi w'iduka abafite umunyu na mugenzi wawe ufite ariko iyo umucuruzi cyangwa se umuguzi umukiriya yinjiye mu iduka rya mugenzi we undamureba nabi hari umuntu ushobora kujya kugurira mu iduka rimwe yajya mu rindi bakamwima ibintu kandi bihari icyo ngicyo nicyo bita ishyari ishyari ni ishyano ryatumye gahina arakara kuko umugisha bere mu munara murushara mwambara kugira ngo abone umugisha ariko umugisha ntiyawubona ahubwo yaturiraho icyaha cyo kwica ubundi natwe arakituraga niba arakituraze ishyari ryacyaturimo riracyatubungamo na n'uyu munsi gusa reka ngaruke ku mishingire ya business uburyo bworoshye bwo gushaka imirimo ibyara inyungu nyinshi mu gihe gitoya uburyo bwiza bworoshye bwo kubona amafaranga mu gihe gitoya kandi ukayabona ari uko wakoze cyane kandi ibyo wakoze cyane atari ibintu byinshi bigusaba kuba ufite kamera ukaba ufite mikoro ukaba ufite n'umutumirwa nabwo akaba uri umunyamakuru ingingo nyamukuru twigaho uyu munsi ni YouTube imbuga nkoranyambaga platform channel Chano ni hamwe mu ni hamwe niho hantu hambere hanyura ibiganiro byinshi muri bihe turimo ugeranyije n'imyaka yatambutse uyu munsi Chano mu mwaka wa 2020 yinjije amafaranga ari hejuru ya miliyari 200 z'amadolari ya Amerika muri Afurika gusa ubwo bivuze ko nibura mu Rwanda dushobora kuba tutari munsi ya miliyari y'amanyarwanda ugeranyije na Chano ziri mu Rwanda uramutse ugereye amafaranga y'abakongomani ukongeraho y'abatanzania ukongeraho y'abanyakenya n'abandi wasanga turi mu gukabaka mu mabiliyoni tubikesha cano ibyo ngibyo niyo byatumye se uyu munsi muri iyi minsi muri iki cyumweru cyangwa icyashize cy'ejo bundi abantu barateje impagarara bagahangana kubera cano byagenze bite kugira ngo M Irene ahangane na Mike Karangwa na Emabre bapfa cano byagenze ute kugira ngo mama wa Dorukasi yemeze kuva Musanze azi kigaraje kureba cano komeza natwe ISMAEL Mwanafunzi urumba komeza ndazagukashyira mu bahanzi nyarwanda hari umuhanzi witwa Masabo Nyangezi wavuze ngo mu nyungu zinyuranye buri munsi havuka intambara ikaze mu gushaka inyungu cyane no havukira intambara bivuze ngo ibihugu bijya mu ntambara kikajya guhangana n'ikindi baba barwanira ubukungu cyangwa ubutunzi bwinshi uyu munsi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihangana n'Uburusiya kubera ubutunzi n'ubukungu bishaka kwigarurira isi bashaka kugira abantu benshi babakurikira bashaka kugira abantu benshi bemera ibikorwa byabo bashaka kugira abantu benshi babigana ari byo bakora bikaba neza niba ari imyambaro y'abanyamerika ikaba uniform ku isi yose abarusiya bagaharanira gukora ibitwaro bya kirimbuze kugira ngo bakanga abanyamerika bagabanye iyo uniform
ubundi bimakaza ibindi bikorwa bitandukanye bidafite aho bihuriye no gukoroneza gusa izo nyungu zose ziba zimeze gutyo ziba ziharaniye iterambere k'iterambere ry'umuntu ku giti cye kuba nyamwigenda aho gushaka inyungu zawe wenyine udashyikiriza abandi cano uyu munsi no hantu hambere usanga ayo makuru mvuze yose ukayareba ukabuzi ngo uburusiya buri gukora igitwaro gishya amerika iri gukora igishyashya ukamenya namakuru ajyanye n'abastari batandukanye baho mu Rwanda no hanze yarwo binyuze kuri cano YouTube iragabura kubera yuko abanyamakuru bakomeye n'ibitangaza makuru nka Yago TV show Chita Magic Simbi Ishuti 250 Kigali 250 X large nibindi byose byinjiza amafaranga n'abanyamakuru babyo bakagura imodoka babikesha cano iyo niyo impamvu rero yatumye abantu bose bumva cano bakumva ko ari ikintu gikomeye ku buryo bamwe ashobora kuzahiramya mu myaka iri imbere bakayifata nk'Imana bivuze ngo abantu nibabiringira amafaranga baramutse babonye Imana iri mu mafaranga byaba byiza kurushaho niyo mpamvu abapasiteri baharanira kuvuga cyane bakimakaza amaturo cyane kugira ngo bareko binjiza amafaranga nta mukozi w'Imana usonza ibyo niyo ngingo bahoramo niyo mpamvu bahora kuri YouTube buri munsi aho muzabona barwana ni inyungu baba bashaka inyungu baba bashaka nta zindi nta rusonge baba barimo bari kuri cano cano yabaye cano gusa yabaye tano si ukuba tano gusa yabaye n'ikiraro kitwambutsa ubukene kigatwinjiza mu bukire n'iterambere rirambye ku buryo umunsi abantu ashobora kurwana bagahangana kugira ubwo n'inzego z'umutekano zinjiye muri iki kibazo gihe nitwe ISMAEL Mwanafunzi ndabashimiye Wow, ISMAEL Mwanafunzi. Big up to yourself, yeah, bro. Man. Bro, uranyemeje byatara. Uziko ibintu bimaze kugera ku rundi rwego. Wow. Rero icyo mbashishikariza utarakora subscribe. Ubundi tugende natwe ejo ndi tuzabe mu bantu bashobora gukora ikiganiro kikaribwa na miliyoni mu gihe cy'umunsi umwe. Ciao ciao. I shoot 250 TV show.